Bene data muri Kristo Yesu ndabaramukije mu izina rya Yesu dusome ijambo ry'Imana tugiye kongera gusangira uyu munsi mu gitabo cyo kuva ibice birindwi umurongo wa 17 n'uwa 20 kugeza 22 dusome Uwiteka aravuga ngo iki nicyo kiza kumenyesha ko ari Uwiteka dore ngiye gukubitisha amazi y'uruzi inkoni nitwaje ahinduke amaraso 20 Mose na Aroni babikora uko Uwiteka yabitegetse amanika iyo nkoni akubitira amazi y'uruzi mu maso ya Farawo no mu maso y'abagaragube amazi y'uruzi yose ahinduka amaraso amazi yo mu ruzi amafi yo mu ruzi arapfa uruzi ruranuka abanyegiputa ntibabasha kunywa amazi yo mu ruzi amaraso aba mu gihugu cya Egiputa cyose n'abarozi n'abakonikoni abanyegiputa babigenza batyo babikoresheje uburozi bwabo umutima wa Farawo uranangira nti yabumvira Mose na Aroni uko Uwiteka yari yavuze Amen. Twongere dusome nanone hano mu gitabo cyo kuva ibice 12 murongo wa 5A hanyuma dusome wa 6 n'uwa 7 kuva 12 5 kuri A yonyene umwana w'intama wanyu 6 muzawurindirize umunsi wa 14 w'uku kwezi iteraniro ryose ry'Abisirayeli bazawubikire nimugoroba bazende ku maraso bayasige ku nkomanizo zombi mu ruhamo rw'umuryango y'amazu bawuririyemo Amen. Hano turasomye amaraso niyo ntego y'inyigisho tugiye gusangira nkuko tukiri mu minsi ya Pasika dusomye amaraso mu gice cya 7 yabaye mu gihugu cya Egiputa cyose ayo maraso yabaye kumazi Imana yatumye Mose kwa Farao ngo ajye kubwira Farao arekure ubwoko bwayo bw'Abisirayeli ariko Farao ntiyabemereye pardon Imana yari yamuhaye ikimenyetso iki kimenyetso nicyo cya mbere mba Imana yaramubwiye iti natemera uzakora iki kimenyetso Mose rero amaze kubwira Farawo ntiyemera Mose yakurikiye Farawo agiye kuruza Imana ibimubwiye aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo iki nicyo kiri kubera ikimenyetso ko ari we wagutumyeho wadutumye ngurekure ubwoko bwayo ngiye gukubitira ururuzi imbere yawe amazi yarwo ahinduka amaraso amafi yo muri rwo apfe amazi anuke abanyegiputa ntibashobore kubona amazi yo kunywa bamanika inkoni barakubita amazi ahinduka amaraso amaraso aba uruzi rwanire ruba amaraso
imigezi yindi ibamaraso ubusanzwe mu Egiputa bavuga ko nta mazi ahari umugezi ubagiriya kamaro ni Nile. Hanyuma baragiye abantu bimba barimba hafi ya Nile amazi avikuzimu amazi avuye kuzimu yose azamuka amaraso ayo bari bafite mungo mu bikoresho mu bibindi yose ahinduka amaraso ayari mu bireka byose kitwa amazi mu Egiputa ahivikagera cyabaye amaraso ayo maraso yamaze iminsi irindwi amaze kumara iminsi irindwi amaraso ahinduka amazi bon ayo maraso nayiki Bibiliya itwereka amaraso y'uburyo butatu tukiri hano reka twongere dusome Matayo tutaravuga ku maraso ya kabiri Matayo ibice 26 umurongo wa 28 dusoma ngo kuko yari amaraso yanje yisezerano rishya ava kubwabeshi ngo bababarirwe ivyaha hano dusomye amaraso y'uburyo butatu ayo maraso y'uburyo butatu aya kabiri nayo twasomye muba mukuva 21 ayo maraso nayo umwana w'intama Imana ibwira Abisirayeli umwana w'intama wanyu muzawurindirize umunsi wa 14 muzawubikire cyangwa mubage ku mugoroba amaraso y'uwo mwana w'intama muyashire ku nkomanizo z'imiryango y'amazu mutuyemo kuko nzanyura mu Egiputa nijoro marayika wanje azahanyura ariko inzu azabona hayo maraso ntazinjira inzu itazabiriho amaraso marayika azinjira azica umwana w'ifura aya maraso y'uburyo butatu twabanje kubona amaraso yo mu gice cya karindwi yo mu ruzi mu migezi mu bireka mu bikoresho by'abanyegiputa ayo maraso nayiki ayo maraso yarayo gucungura ifura z'abanyegiputa ariko kuko Mose kuko Farao yanangiye umutima ntiyemera ayo maraso ntiyemera icyo gitangaza amaraso yamaze iminsi irindwi ahinduka amazi amaze guhinduka amazi ibyavuga ngo ifura z'abanyegiputa bose Farao yabanangiriye imitima nabo gupfa kuko batemeye ikimenyetso cy'amaraso yagombaga kubabera ikimenyetso ngo babeho nkayo kubeza bo tubona amaraso ya kabiri mu Egiputa na maraso ya Abisirayeli ayo maraso ya Abisirayeli nayo umwana w'intama ngo umwana w'intama wanyu umwana w'intama cyangwa wihene uwo mu mikumbi ya Abisirayeli inzu yose ifata umwana w'intama cyangwa umwana wihene nguko imirire yabo ingana bawubikire bawurye ariko amaraso bayashire ku nkomanizo kuko bumviye bakabikora amaraso yabaye ayo kubakiza inzu yose mu Egiputa itariho amaraso ifura y'umuntu yarapfuye iyi ntama irapfa ihene irapfa iyinka irapfa iyimbwa irapfa iyinjangwa irapfa ifura y'igitunzwe cyose muri iyo nzu itariho amaraso yarapfuye kubera iki kuko mu Egiputa bahakanye amaraso yo kubacungura yabaye mu bikoresho byabo no mu bireka no mu nzuzi hanyuma amaraso ya gatatu tuyabonye muri Matayo ibice 26 umurongo wa 28 ngo kuko aya ari amaraso yanje ava kubwabeshi ngo bababarigwe
ibyaha byabo. Aya ni amaraso ya Kristo. Aya maraso ya Kristo n'amaraso y'isezerano n'amaraso yo gucungura abisi bose sayabanyegiputa bonyene ngaya muruzi sinabisirayeli bonyene n'aya mahanga yose n'aya moko yose n'ayindimi zose n'ay'ibihugu byose n'ay'imigabane yose iri ku isi. Umuntu wese wavutse arimo umwenda w'amaraso ya Kristo. Uwo mwenda w'amaraso wawukizwa nuko wemereye ko amaraso ya Kristo akweza, wemereye Kristo ukinjira. Kuko mu rwandiko rwa Yohana rwa mbere ibice bibiri umurongo wa 28 dusoma ngo nanone bana bato mugume muri we. Yesu yashatse ko abantu bose bahungira muri we kubw'amaraso ye, bakabaha ikimenyetso cy'amaraso kugira ngo ayo maraso ya Kristo abakize urubanza rw'Imana rwo kurimbuka kw'abanyabyaha. Kubera ko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, bakwiye kuba barigwa ibyaha kuko bariho amaraso ya Kristo. Kugira ngo wemerwe n'Imana ugomba kubonekaho ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo. Reka turangirize hano mu Baheburayo ibice bitatu, ibice 10 by'Abaheburayo umurongo wa 28 turageza kuri 20 kuri 30 dusome na 31. Usuzuguye amategeko ya Mose ko atababarirwaga ahubwo bakamwica, abagabo babiri cyangwa batatu bamushinje, ngaswe ukandagira umwana w'Imana agakerensa amaraso y'isezerano yamwegesheje agahemura umwuka utanga ubuntu, ntimugira ngo azaba akwiriye igihano gikabije cyane kuruta bya bindi? 31. Erega biteye ubwoba gusumirwa n'amaboko y'Imana ihoraho. Hano turasomye mu gitabo cy'umwanditsi w'Abaheburayo yanditse, yavuze ngo umuntu yasuzugura amategeko ya Mose agashinjwa n'abagabo babiri cyangwa batatu yicishwa amabuye. Ati none uwakandagira amategeko ko yicwaga, muragira ngo ni gihano cyaba gikabije? Umuntu asuzuguye amaraso ya Kristo agahemura umwuka, amaraso y'isezera agahemura n'umwuka agasiribanga amaraso y'umwana w'Imana, ntimugira ngo azaba abonye igihano gikabije kuruta bya bindi? Oya, ni igihano kimukwiriye kuko ayo maraso abisi bose bayarimo umwenda. Uyasiribanze azarimbuka nta mbabazi nta rubanza ruhabaye. Umuntu wese utarahungiye mu maraso ya Kristo, murabizi ko intambara ziba, tugahungira mu gihugu tuvuye mu kindi, tugahungira ku mugabane tuvuye mu wundi, tugahungira mu karere tuvuye mu kandi, ariko nta uzahunga urubanza rw'Imana. Ubuhungiro ni muri Yesu, kandi igihe cyo guhunga kiri gushira. Igihe cyo guhunga kirashaka kukurenga. Hunga udapfa. Urahungira he? Hungira muri Yesu. Amaraso ya Kristo akweze. Icyatumye Kristo abambwa, icyatumye Kristo acumitwa rya cumu mu rubavu, kwari kugira ngo haboneke amaraso yo kweza abisi bose, kuko bose bakoze ibyaha. Abo bose batarahungira muri Kristo nabo kurimbuka. Mwene Data, ndagira ngo ndangirize hano, ndagira ngo nkumenyeshe iki? Uko wewe utarezwa n'amaraso ya Kristo, uri munsi y'urubanza rukomeye rutagira aho uzajuririra kiretse gupfa. Ayo maraso y'uburyo butatu ayabanyegiputa yari amaraso arahantu hose mu Egiputa, amara iminsi indwi arakama. Ay'umwana w'intama w'Abayisirayeli bumviye yarabacunguye. Natwe abari muri Kristo Yesu twarababariwe, ubu turi amahoro. Wewe utarinjira muri Kristo ngo wezwe n'amaraso, gira vuba
uhunge udapfa. Intego y'iyi nyigisho, umutwe w'aya magambo, n'ingaruka mbi zo kumvira. Abatumvira bazagira ingaruka mbi nk'uko abanyegiputa kutumvira kwa Farao kwabazaniye ingaruka mbi. Imana ibaha umugisha. Murakoze, dusenge. Mwami Yesu, shimwa kuko wavuye amaraso ku bwacyo. Abemeye ayo maraso bose bafite ubugingo buhoraho. Natwe turagushima ko dufite ubugingo mu izina rya Yesu. Amen.